akaririmbo bakise No One Know by Erara Faith ngatuye mwe mwese mwumva mufite agahinda mu mutima ariko mukabona ntawe mwagatura, mukabona ntawe ubitayeho, ariko mbabyire hari umwe ubasha kubona ako gahinda kose kari mu mutima. Ibyo byose byereke Imana, nta wundi atari Imana ibasha kubona ibyo byose. Uwiteka gusa niwe uzabamara ako gahinda. Ndaseka nkaho meze neza, ariko hari ibintu ntabasha kuvuga. Uri kumwanya kose niyumva nkaho ndi kure y'imuhurihira, mu gihe hari amarira ngerageza kuyahanagura. Ibi byose mbitwara everyday, buri munsi, ariko ngerageza kubisunikira kure byose. Okay, nta n'umwe ubasha kubona icyo nzaba cyo. Nijoro ijoro rije, mu gihe numva naniwe, naniwe kuba ukomeye, fata ibyo byose numva bikomeye, nta n'umwe uzi agahinda kose mishe mo imbere mu mutima wanjye. Ibi byose, izo nguma zose nashyinguye mu mutima wanjye. Iri joro ryose igihe numva nashenguwe, nta n'umwe ureba, Imana gusa nibasha kunyumva. Nta n'umwe uzi uburyo ndimo gucika intege manuka hasi, rugumeka kose numva ari nko kwihambira. Niba hari ntunsige njyenyine, ni wowe ubasha kubona agahinda kose mpishe mu mutima wanjye. Burigihe nsubiza amakosa gusa, buri bwoba bwose simbasha guhunga, buri bitekerezo byose binsunikira hasi, nsa nk'uwabuze ntabasha kubonwa. Mvuga ko meze neza, ariko ntabwo aba ari ukuri. Hari intambara ngiye gucamo, ariko ntawe mbizi uburyo nayisobanura. Umubabaro utarangira, ndacyafashe, ariko sinabasha kubisobanura. Mu gihe nacitsemo ndikumva mpangayitse gusumba uko mbizi. Nta n'umwe uzi agahinda kose mishemwe imbere mu mutima wanjye.
ibi bikomere byose nashyinguye mu mutima wanjye mo imbere. Buri joro igihe numva nashenguwe nta n'umwe ureba, only God, Imana niyo yonyine ibasha kunyumva, only God. Nta n'umwe uzi uburyo ndi kugenda manuka hasi, ndi guhumeka kose numva nkaho ari ukwihambira. Niba uhari ntererane ngo cyangwa unsige njyenyine. Ni wowe ureba agahinda kose mishe nk'imbere mu mutima. Ni wowe ubasha kureba amarira yose ntarize. Ni wowe wumva gusenga kwanjye kuri mwe imbere mu mutima. Ni wowe uzi uburemere bw'ibyo mvuga. Wumva ububabare bwose ni gucamo. We nawe muroni mu gihe n'igihe nyine, mu gihe nabuze urumuri, mu gihe ntabasha kubikora cyangwa mbicemo muri iri joro, nyibutsa ko ntabasha kubonwa. Mu gihe cyose ukimfashe, even holding me, mu gihe ukimfashe, mu gihe nta n'umwe uzi, ariko wowe ukomeza gukora. Mu gihe nta n'umwe ureba, ndebwa nawe gusa. Mu gihe nta n'umwe urimo kumbona, ni wowe wenyine ubasha kureba. Yes, if no one seen, mu gihe nta n'umwe uri kureba, ndebwa nawe gusa, Lord. Mu gihe nacitse intege, nagiye kure, ntubasha kunsiga. Ntubasha kunsiga, nta n'umwe uzi umubabare wose mpishe mu mutima wanjye. Ni wowe wenyine ubasha kubona ibinyoma byanjye byose. Buri joro mu gihe nashengutse ndimo kurira, ijwi ryawe niryo ribasha kuvugira impande yanjye, only your voice. Nta n'umwe uzi uburyo ndimo kumanuka njya hasi, ariko urukundo rwawe isonga rurakomeye gusumba ibyo byose. Kugeza n'ubu I'm still alive, ndacyariho, kubera ko ni wowe ubasha kubona ububabare mpishe mo imbere mu mutima. Okay, bakise no one know by Ella Faite. Mwese kabagereho, nta n'umwe uzi mu gihe nta n'umwe ureba. Uhora uhari, no one know. Uri hano impande yanjye,
No one know, nta n'umwe uzi, no one seen the pain, ntubasha kubona umubabaro wose, agahinda, ako gahinda kose I had inside, mishe mwimbere mu mutima wanjye kanshenguha, ni wowe